Yes, reka tuwe kazi kandi tuifuriza kugubwa neza nshuti bakundwa ba Olivier TV show na makuru y'imikino abagezweho nk'ibisanzwe. Updates ziba zirigo zifugwa hirya no hino mu bice bigiye bitandukanye aho amakipe iyo score 13 akina Rwanda Premier League aba aherereye. Tujyamo tukaza kuba tubabwira mu bimeze bite ariko dutinda cyane ndetse tukanitsa muri ekipe y'ingabo z'igihugu. Ni muri club giant kabisa. Tujyamo tukaza kuba tubabwira ngo bimeze bite ukuri kwa makuru abariho kugenda avugwa muri iyi ekipe kuri iki kimwe ku isaha y'isakuru by'ibintu bya bitanyujwe ko iyi ekipe ya Perfect Football Club iza gukina umukino wasubitswe kubera imvura nyinshi ku munsi wo kuwa gatatu n'umukino nyine ari watangiye ku isaha y'isamoya ukinwa iminota 15. Umukino waje gukinwa kuri iki kimwe ku isaha y'isakuru by'ibintu nko byari biteganyijwe umukino waje guhera ku munota wa 15 umukino nyine ukomerezaho ekipe ya Perfect Football Club rero yaje gutsinda igitego kimwe muri uyu mukino cy'amamadu Lamine ba yaje gutsinda ku munota wa 42 ndetse kikaza kuba gitandukanya impande zombi. Intsinzi ya mbere ekipe ya Apple Football Club ibonye nyuma y'umukino wayo wa mbere wa shampiyona yakinyi hari mu karere ka Rubavu inganya na Etincelles kabisa. Umutoza Dalkonovic ari mu byishimo bikomeye cyane nyuma yo kugira ngo urushya agatsinda gaso igitego kimwe kubusa nyuma y'amagambo menshi yari yavuzwe haba ku ruhande rwa ekipe ya Apple Football Club murabizi Jangwani kabisa bomora na Kenisi avuga ati natwe turaza gukora très différent tuze kuba tubatsinda ariko amagambo asizivuga club giant yigaragaza ko ari club giant. Apple Football Club nkuko abafana bayo babivuga nyuma yo kugarika Gasogi United baravuga ati twebwe intumbero yacu ni igikombe. Twebwe intumbero yacu ni igikombe cya shampiyona turabizi neza ko ikizadusubiza mu mikino nyafrika kikadufasha cyangwa se ikizatuma tujya kwikosora amakosa twakoze mu mikino nyafrika bagatuma dusezererwa nta kindi kizadufasha muretse gutwara igikombe cya shampiyona. Ati twebwe icyo dushaka ni igikombe cya shampiyona nta bindi tugutsinda igitego kimwe kubusa tugutsinda bibiri kubusa tugutsinda bitanu icyo dushaka na amanota a tatu yonyine. Ni byinshi rero cyane byagiye bitangazwa muri iyi ekipe ya Perfect Football Club mbere y'uyu mukino ariko umukino wasubukuwe ejo warasubitswe nabonye menshi bavuga bati aha Perfect Football Club yisubitse umukino ngo ntabwo itsinda ariko ni club giant rwose yo iratsinda irabomora muhandi magambo. Witwa Mamadura Mineba yagarutse yatsinze igitego naho iyi ekipe ya Apple Football Club na nubundi nyine yari yatakishije Victor Mbaoma Chukwemeka. Nyuma y'uyu mukino ukimara kurangira abakunze ekipe ya Apple Football Club batanze ibitekerezo byinshi bigiye bitandukanye wenda mbere gato ko twerekeza kuba kinyiba hamagwe muri ekipe y'igihugu rwa Amavubi urutonde turarufite ekipe y'igihugu rwa Amavubi rwose yahamagawe ekipe ya Shan rwose ekipe y'igihugu rwa Amavubi yamaze kuba ihamagara abasore bazakenerwa ariko reka mbanze nyure mu bitekerezo by'abakunzi ba Apple Football Club nyuma yo gutsinda Gasogi United nabo uko babyakiye binyuze ku mbuga nkoranyambaga. Ni ibitekerezo twakusanyije rwose hasize iminota mikeya cyane ekipe ya Apple Football Club imaze gutsinda. Hari uwagize ati ubutaha muzatsinde byinshi hari uwagize ati iyo dutsinze ati turayitsinda nta sereri undagize ati mukomereze aho basore bacu kandi murakoze amanota 3 yarakenewe cyane yagize ati 3 points yarakenewe cyane ndina yagize ati murakoze cyane kabisa next we need more goals ati murakoze cyane ubutaha dukeneye ibitego byinshi ndagize ati congas cyangwa se congratulations lions twishimiye insinzi ya mbere ubutaha nukunyagira forever and ever. Ndagize ati ariko ndabona gutsinda bizajya bisaba gusubiramo match. Ndagize ati mwararije inyama muzirya zihiye ntamenyo mukigira koko. Aha, urira yagize ati ni ibitekerezo turasoma ku mbuga nkoranyambaga ntabwo ari ibitekerezo byacu. Ndagize ati ubutaha ni bine dushaka. Ndagize ati nibyo twashakaga. Uyu yagize ati turabyishimiye ariko turacyafite byinshi byo gukora cyane cyane ku ruhande rw'imbere mu busatirizi. Ibi ni ibitekerezo by'abakunzi
ba ekipe ya APR Football Club batanze nyuma yuko uyu mukino urangiye cyangwa se uyu mukino umaze kuba ukinwa. Abakunzi ba Club Giant rwose bahise bagira batya nabo bikoza ku mbuga nkoranyambaga barandika baza kuba batanga imva mutima zabo uko babyumva kabisa. Reka rero twiyerekereze hariya muri ekipe y'igurwa amavubi tubabwire uko umutoza yaje kuba hamagara. Abantu benshi batangaye cyane muri ekipe y'Sport yanyujijemo kuramo abakinnyi bake harimo impinduka zikomeye cyane. Abenshi bavugaga abakinnyi benshi batekerezwaga rwose ubona ko umutoza atabikijeho cyangwa se ngo aze kuba abahamagara. Rero ni kalifikasiyo zigomba gutangira kuri 27 mu Rwanda rukina na Djibouti. Djibouti zakirira amavubi mu Rwanda nta gihindutse nako kandi umutoza yaje kuba hamagara abazamu bagera kuri 4. Yahamagaye Adolf Hakizimana wa Kigali, muhawe nayo Gadu wa Gorilla, Patience niyo ngira wa Press Football Club, Habineza Fils nawe rwose yaje kuba ahamagarwa n'umusore utarengeje imyaka 20. Mu ba defense ya Magefitina Omurenga wa Sport, Gilbert Byiringiro wa Press Football Club, Christian Ishimwe wa Press Football Club, Claude Niyo Mugabo wa Press Football Club, Clement Nigena wa Press Football Club, Yunus Nshimimana wa Press Football Club, Jahirwa Bugesera, Ishimiye Thierry wa AS Kigali. Mu ba midfielders cyangwa se abo mu kibuga hagati ba mediateur hamagaye Kefe muhira wa Rio Sport, Didier Ndayishimiye wo muri Under 20 akinira ekipe ya Kigali muri ekipe y'igihugu nyine ya Under 20 yakinyemo, Bosco Ruboneka wa Press Football Club, Iradukunda Simeo wa Press Football Club, Pacifique Ngabo Nziza wa Police Football Club, Fabio Nkundimana wa Marine Football Club. Barutahizamu rero barutahizamu yahamagaye harimo Ramadhani Nibizi wa APR Football Club, Tisenga Risene wa APR Football Club, Olivier Dushimimana wa APR Football Club, Mugisha Gilbert wa APR Football Club, Haji Iraguha wa Rayon Sports, Kabanda Serge wa Gasogi United, Tayiba Mbonyo Mwami wa Marina Football Club, Oze Yabivuze wa AS Do Kigali kabisa. Ni gutyo bimeze umukino wa mbere uzaba ku itariki ya 27 kuri Stade Amahoro nta gihindutse ndetse n'uwo kwishyura ubere kuri Stade Amahoro ku itariki ya 31 u Rwanda rwakira ekipe y'igihugu ya Djibouti kabisa, ariko ni imikino yombi izabera kuri Stade Amahoro. So nabo bakinnyi rero bahamagawe twitsa kuri ekipe ya APR Football Club dusoza ubwo ni update kugira ngo tubakubitemo. Ekipe ya APR Football Club igize amanota 4 iracyafite imikino igira kuri 4 y'ibirarane. Iracyafite imikino igira kuri 4 y'ibirarane rwose. Turaza kuba tumenya ngo bimeze bite ese Club Giant iraza gukina iyi mikino ite y'ibirarane. Se bizakinwa nyuma yuko ekipe y'igihugu amavirangije izi kalifikasiyo za CHAN, kuko ekipe ya APR Football Club ifite muri ekipe y'igihugu ya CHAN abakinnyi benshi, ariko nka Rayon Sports yakomeza. Ndatekereza ko Fitina Omborenga Muhire Keve yakomeza ishobora gukina imikino imwe n'imwe mu gihe baba rwose ntacyo byahungabanya, ndetse nari mu ekipe adafite abakinnyi Mekipa dafite abakinnyi muri ekipe y'igihugu wa Amavubi nabo bakomeza bagakina shampiyona nk'ibisanzwe kabisa mu gihe ntacyo byaba bihungabanyije. Izo zamusanze Police Football na ba Police Football Club ndetse n'andi mekipa agiye atandukanye, izo zamuhazi za Vizio ndetse izo za Kiyovu, numva rwose bagenda bakomeza shampiyona igakomeza muri rusange. Nk'ibisanzwe rero ubwo muri kano gahe nk'ibisanzwe bari ekipe y'igihugu y'Amavubi hakina imikino no muri APR Football Club rero barategura imikino ya gicuti. Ni gutyo bimeze Club Giant navuga iti twebwe icyo dushaka ni igikombe cya shampiyona. Ukomeza mugira ibihe byiza, turabashimiye cyane. Iyi ni Olivier TV Show Astravista.